cyo kuri ikize baraza da nakakana kujya wibukira kuri iyo yaka ni ibitendo byo ni byinshi cyo gukora ngiye ikintu ngiye njya muhora nzirikana ntazibagirwa ni muri geto muri geto ngiye nabaga mfite urwikekwe ko nshobora no kurya inosho kandi ndi mu nzu yakoreraga none dusubize ko hari umukangurambaga hano yakoreraga ibiciro akakanirwa guhomesha uharara none ngiye bakancira pembe imbere nanjye nahitaga muhima kuko ngiye kwiyegeranya naryama no mu gikapu ntari bibuga cyane wumva nanjye nk'ino kugira inosho niza kuko neza ubwo hari benshi we reba bazerwa bagiraga ifitina ry'uburyo aronka kubarusha mubuzaje yamurakaraga kubiturubuye agasanga ninjye uri imbere byaba ari insazi twayisigayemo oya yayihaye undi mukoboye bamwita wose yahise gukata oya yahise gukata njyewe iyo nzu njyewe ikintu cyo gukora nagoswe kuza gufata urufunguzo nahundi ari kuyima kuko nihome yanjye niyageze hano ubundi ahita nyurira ngo ati ntago nakubonye ninjoro ariko asigaza nk'umuvetinamu n'ukuri kw'Imana nta kivuga kandi ubutaka yagezeho buba bugomba kumenyekana ko yahageze karitiye ikamenyekana ariko noneho ubu ngaza nk'abanyemongora ariko ni ikofi imaze kubyiba ahantu asigaye agura noneho za mitsingi zimwe z'aborozi bimwe bya mubimba akabigurura abasaza bamwe bicaranye ingegene za danje izora n'izaborozi utari uba ugomba kunywa agapeto utoro kuko nabonye ngo yaje hano kwerekana umugore we ntabwo wamubonyeho mwana yaje kwerekana umugore we wasanga asigaye aza ntunabimenye sibyo nakubwiye aza nk'abavetinamu buke ntunamenye ko yanageze mu gace kandi ngewe n'abaturanyi barabizi ngewe batabamareze leta ati ngo yaka wamubonye ati ngo ari he bakatambwira ngo ari kwa Tuzo cyangwa ari kwa Riki cyangwa ngo ari kwa Papa Kobi none hari ahantu bateka special niho njya musanga nite ariko ibinyabazungu bimye bimaze gusirimurina yakahana sigaza agakoresha amagi harimo n'amasaradine nkavuga ati yakari sobanukiye nta kirya umutsima yawiteza ntago yakora ikosa ntago bamujyana n'iwanyu ngo ubwo tumukecuru atetse ihunga reka tukakira ayirya yikumbuye ubanza n'umugore wajya mwibuza akasaba yagotwa azi ko ari wamureze ntago yakora ikosa